Bugesera, ni bwana Abana Mwana Kamarade. Coach, tuguhaye ikaze mu rubuga rw'imikino. Murakoze cyane. Uraho neza? Turaho, turashima Imana. Twebwe nk'abanyamupira turahorana ku bibuga bitandukanye, ariko tuba tugomba gusuhuza kuko ukorera mu ntara, nubwo abantu bavuga yuko ngo Bugesera buriya ngo bitakiri mu ntara. Bugesera biterwa na avantage yayo. Bugesera byo nibyo, nkorera mu ntara, ariko naha i Kigali urumva ko ndacyari Burya witahira i Kigali. We yitahira i Kigali. Uri umunyakigali. Hano umunyakigali. Ariko kamarade ubundi muri ibi bintu byo gutoza bimazemo imyaka, kuko muzi muri za Sorwathe, kamarade muri Gicumbi, kamarade mu makipe yose akeneye ubuzima. Coach, ongera utwibutse aba ari tayari. parcours yawe. Ahere mu gukina umupira, ubundi wakinaga uwuhe mwanya? Wabona n'umukinnyi w'amakarita wari nkande mu bakinnyi b'iki gihe, urebye isa kugera kuri touchline mu kibuga byari bimeze bite? Mu kibuga natangiye gukina muri za 2003, ndi umujunior muri Zebre. Muri Zebre imwe y'Igicumbi. Yindi ya Igicumbi ya Kameruni yari ikomeye mu Cyane. Kameruni. 2004 na gatanu, 2004 niho nafatishije mba umutitulaire, ntangira gukina ndi titulaire cya gihe cya ba Kayihura Yusufu Cami. Yego, iyo Zebre turayizi cyane. Yego, icyo gihe. Wakinaga uwuhe mwanya, coach? Nakinaga kuri kabiri. Gutekereza kamarade kugarira byari ibindi. Ari Kamarade. Tackle natereye ku Mahoro. Garde uyu coach w'abazamu ba Gasogi, ni ba Gasogi, Rashidi. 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 Yego, niwe wari mu izamu ryacu, arasohoka, Jimmy Gatete niwe wari umurengeje ballon. Naturutse iriya akavuga kari kanyereye, akavura kaguye, ikibuga kinyerera. Te tackle ballon, ndagenda nyihagararaho, abantu bose barumiwe. APR tuyitsinda 1. Icyo gihe niho kamarade abantu bose bamumenye cyane mu mupira. Ariko narakinnye 2004. Ahubwo ntawe nkumvishe ngo wateye. Naturutse hafi muri corner nera Muri corner. Tackle, ngenda hasi kubera ubunyerere bw'ibyatsi, ndagenda ballon nyihagarikira mu murongo. Rashid aza yirukanka. Arayifata. Arayifata. Urumva Gatete yamuteye lob. Yari yasohotse. yamuteye lob, yasohotse. Umunyezamu asohoka bakamutera lob, ariko umupira utaragera muri nuza muri filet, urumva Gatete Yewe, nahuye na Gatete muri corner ari kwirukanka. Agiye guserebura. Agiye guserebura, nanjye nirukanka ndi gutera tackle, ballon ndayigarura. Ako kantu rero niko icyo gihe twatozwaga na Antoine Rutsindu Mabombe. Cyane. Yeah. Mwarimu. So, ako kantu niko abantu banyibukiraho cyane. Ukuntu nahuye na Gatete ari kwirukanka agenda muri corner We yumvaga guserebura. yabirangije. Yego, nanjye ndi kwirukanka njya kuyidefanda. Ujya kuyikura. Nyikuramwo, Rashid araza arayifata. Ubwo rero 2004 ntangira kuba titulaire, ngeza 2008. 2008 ba Antoine Rutsindo yagiye muri AS Kigali, aransaba ndagenda, bamana miliyoni, banza kuma miliyoni 1 ya recrutement, ariko bambwira ko bampa izindi ebyiri. Hanyuma Gicumbi yanga kundekura, Zebre. Zebre avuga ati: "Ntabwo ugenda, umwana wacu." Ntabwo se nahise nzitsinda bo, birakomeza tuyigumishamo, ndakomeza nyine muri Gicumbi, mamaze undi mwaka, Kiyovu iransaba ko nazayo. Karekezi arambwira nze dukorane. Ndagiye, Karekezi turakorana. Ni naho wenda bavuga ngo kamarade ngo iyo akungirije ngo ntabwo bigenda neza. Karekezi nawe twarakoranye, ariko n'ibya yahise asezera, hari ibyo atumvikanye na boss. Karekezi araza aradusezera, aratubwira: "Mwebwe ni mutakazi." Naryo ubwo yari Juvenal. Yego. Yego, ya Kiyovu ya mbere. Mutakazi. Itangira gahunda. Bansigira ekipe, barambwira ati: "Nuyitsinda nawe urayigumana, nutsinda match ya mbere." Yari Rayon Sport, nyikubita 3 ku Mahoro. 3-2, ariko nayikubise ko nageze kuri stade, abari za ndani nanjye nazumvise nyine, hari hasinye coach mukuru Etienne. Aho ndavuga: "Reka nyitsinde," kuko Juvenal yansanze kuri stade, arambwira ati: "Yitsinde ugende wayitsinze," kuko bambwiye ko mugenzi wanjye yavuze ko yizanira abamwungiriza. Oh, ndavuga: "Reka nsige nibura amateka nigendere." Ndayitsinda, nyitsinda, yambanje 1 ndakigombora, inkubita icya kabiri ndakigombora, nyikubita icya gatatu. Match irangiye, coach arampamagara ati: "Ngwino Etienne." Tujya mu modoka, arambwira: "Nafashe icyemezo cyo kukwirukana, ariko tugiye gukorana." Turakorana, turangiza shampiyona. Etienne niyongereye amasezerano, hahise haza Francis. Ari ingingo. Yego, bamusaba ko dukorana ntiyabyemera, avuga ko yifitiye abamwongereza. Abamwungiriza. Icyo gihe rero ntabwo nahise nigera muri Etoile de l'Est. Nari nazamuye Etoile, nari nagiye muri ako gace, muri ako gahe. Kubafasha nibyo. Kubafasha. Ndabyibuka. Cyane cyane cyane. Ariko nagiye kubafasha nasinye Etincelles, nagiyeyo nasinye Etincelles kungiriza Sositene. Hanyuma ndangije nyizamuye, mbasaba ko Etincelles nabasubiza amafaranga yabo nkigumira hariya nanjye ndi head. Barabinyemereye. Haza kuza ikibazo rero cya federasiyo cyangwa CAF, bavuga ku ma licence. Biba ngombwa ko match irangiye, coach arampamagara ati: "Ngwino Etienne." Tujya mu modoka, arambwira: "Nafashe icyemezo cyo kukwirukana, ariko tugiye gukorana." Turakorana, turangiza shampiyona. Etienne niyongereye amasezerano, hahise haza Francis. Ari ingingo. Yego, bamusaba ko dukorana ntiyabyemera, avuga ko yifitiye abamwongereza. Abamwungiriza. Icyo gihe rero ntabwo nahise nigera muri Etoile de l'Est. Nari nazamuye Etoile, nari nagiye muri ako gace, muri ako gahe. Kubafasha nibyo. Kubafasha. Ndabyibuka. Cyane cyane cyane. Ariko nagiye kubafasha nasinye Etincelles, nagiyeyo nasinye Etincelles kungiriza Sositene. Hanyuma ndangije nyizamuye, mbasaba ko Etincelles nabasubiza amafaranga yabo nkigumira hariya nanjye ndi head. Barabinyemereye. Haza kuza ikibazo rero cya federasiyo cyangwa CAF, bavuga ku ma licence. Biba ngombwa ko ngenda kuko nta licence nari mfite. Ubwo rero icyo nakoze ni iki? Nahise ngenda njya nanjye gushaka ibyangombwa, nza kugaruka rero, nza muri Vision. Vision mageze, naho ndungiriza. Nungiriza umuzungu. Ndamwibuka wa muzungu. Yego, umuzungu Karamu, ari Karamu, ari Karamu, Shalom. Sharon. Shalom. Umuzungu yari umwana mwiza, yari umwana mwiza, twarakoranye neza, ariko twabonye penaliti ebyiri kuri AS Kigali yari dutsinze 2, imwe turayitsinda, uwayiteye ateye iya kabiri arayirata mu nyongera. Babajije umutoza w'umuzungu ati: "Kuki wongeye ukayimusubiza?" Umuzungu nyine abwira perezida ati: "Unkorere licence, nihaboneka penaliti nzajya njyamo nziterere, kuko ntabwo ngewe nta kindi nabikoraho, kuko uwayiteye niba yayitsinze nayimusubiza akayirata, icyo si ikibazo." Byaje kurangira rero bamwohereje nyine, batumvikanye, aragenda. Ariko uyu mupira ubamo ibintu byinshi pe. Ndayisigarana nanjye, barambwira ngo nyitoze, nitsinda barayingumishaho. Match yanjye ya mbere ya Marine nyitsinda 4. Itsinda 4 hano kuri Kuri Pele. Pe. Match ya kabiri y'Amagaju ndayitsindwa, ariko ntabwo ndi buvuge byinshi, nsigaye mbona banumiza kenshi. Yego. Urahamagarwa cyane. Yego, ndayitsindwa, ariko nayitsinzwe nabanje kwerekana ku buyobozi bwanjye ABCD, mbereka iki ngiki, barambwira ngo Ibintu ufite impungenge nyine. Yego, ndavuga mfite impungenge, barambwira ngo bakinishe abo bantu ufiteho impungenge, turaza kubireba. Byaje kurangira nyine nsinzwe, kandi mbabwira uko nabyumvise ko ndi butsindwe ibitego 3, biba 3-2. Hashize iminsi mbonye biri kungora, match ya RBC nkorera ihurira rimwe ni match ya Gasogi, mpitamo kujya muri RBC. Muri RBC. Ndagenda kuko hari igihe ureba ukabona akaguru kamwe, hari ahantu hahagaze amaguru abiri, Hari n'ahandi hari ahandi bidafata. hahagaze kamwe, uhitamo rero kureba hahandi hahagaze abiri. Nahisemo rero kwigendera, ndagenda. Batsinzwe match rero ya Gasogi, bya bindi bavuga ngo by'abareyo babonaho bashaka Aho ko babyegeka. ko babyegeka, nanjye babinyegekaho. Babikwegekaho. Barampagarika, bampagaritse, mbasaba ko twasesa amasezerano. Amasezerano, aho kuguma mpagazwe nazi igihe, kuko iyo nguma gutyo na Bugesera niyo ari bumfate, kuko nari we mpagaze. Hanyuma muri icyo gihe Perezida Gahigi wari perezida, abantu baramubwira ati: "Camarade yayifashe ikipe yawe." Yari iriho ariko. Yayifasha. Yari imaze umwaka Yayifasha, yari imaze umwaka ngwino, idatsindira mu rugo. Hamagara Camarade. Perezida nanjye arampamagara, turagenda, ambwira: "Camarade, ntabyo washobora pe." Ndamubwira ati: "Ahubwo wowe mbwira dushyireho amafaranga ashoboka, ngenzi nzarangiza match 6 nta n'imwe nsinzwe, mubishyire muri contrat yanjye." Perezida ati: "Ntabwo byakunda." Babwira: "Mwe mubishyire muri contrat, munyemerere gihe muzame miliyoni nk'10, nibyanga mume 500,000 byo gutaha." Bakajya ngo ntibyashoboka, ariko bakumva izi 10 nazo ni nyinshi. Bemera umushahara, bemera ko hari n'agahembo bazampa. Nubikora, nubigeraho. Nimbigeraho. Naragiye rero, match ya mbere yari Marine, irakimbanza. Ndavuga ati: "Cya kibuga koko cyaha ntago gitsindika," ariko ndakigombora, mbatsinda n'icya kabiri. Match ya kabiri njya kwa Gorilla, batsinda 1-0. Match ya gatatu njya kwa Mukura, biba 1-1. Match ya kane Rayon Sports ku munsi w'amabuye, 2-1. Match ikurikiye ya Etincelles, njye iwabo mbatsindirayo 1-0. Match ya nyuma ariyo ya gatandatu iba ya Kiyovu, nyitsinda 5-0. Ni urwo rugendo rw'icyo gihe. Hanyuma Icyo gihe wari warasinye igihe kingana gute? Nari narasinye ayo mezi nyine. Amezi yari asigaye. Amezi yasigaye yari 2. Bya bindi narabikoze nyine by'uko kudatsindwa. Ikipe irahaguma. Ikipe irahaguma. Bakwituye iki rero mu ubuyobozi bwa Bugesera? Amasezerano. Reka tubyumve. Ubu tugeze kuri iyo level, urabacunguye ntibamanutse. Abafaransa baravuga ngo: "Toute la vérité n'est pas n'est bonne pas à dire." bonne à dire." Ukuri kose ntabwo abantu bakuvuga. Banyituye nyine kuma akazi, nubwo nabyo byari bikomeye, kuko hajemo ibintu ngo Camarade buriya ngo si uwa za match 6, 7. Cyane. Ni umuntu watangira na Na shampiyona akabyimba ikipe. Urabizi rero, benshi abayobozi bumva ni amabwiriza. Mwebwe, oya, ni mwebwe, ni mwe mubaha umurongo. Abanyamakuru twebwe. Yego, ni mubaha Passport. umurongo wo kugenderaho. Ubwo bagashaka umunyamakuru w'inshuti ye, ati undi ati: "Camarade ho yazana umuntu, zana uriya." Ku buryo hari aho bageze bagira nabo baganira bagiye gusinya. Nanjye ndabyibuka, hari ahandi nari ngiye gusinya, wenda nari buvuge kugira ngo uwahagiye atumva ko bamuhushatse kuri choix ya kabiri. Nanjye nari ngiye gusinya, uwo munsi nari ngiye gusinya, banyohereje n'100,000 byo kugira ngo negenze mfate imodoka. Bugesera yaramamagaye: "Twabyemeranyije, ngwino usinye." Aho hantu harengagaho 500,000 ku yo Bugesera yaguhaye. Yaguhaye. Yamaga, ariko naraharebaga nkabona Uvuga ngo umushahara Bugesera yaguhaga, aho wari ugiye gusinya barenzagaho 500,000. Na installation barenzagaho andi 500. Ariko ndabireba, ndavuga: "Burya inzu umenyereye itandukanye n'inzu nshya." N'inzu nshyashya ugiye gutura. Ikindi cya kabiri, ikipe ureba ukabona ishobora kumanuka, urayitinya, ni umuriro wo kotera kure. Ndavuga: "Toya, reka njye Aho umaze iminsi. nkomeze aho narindi, hari abantu tumaze kumenyerana." Hari n'ibihe byiza mwagiranye Hari ibihe bazakwibukiraho. twagiranye, oya, ibihe byo ntibajya babyibuka, ahubwo ni ukureba ibyo tugiye gukora ko bazabiha agaciro. Ibyarangiye biba byarangiye, ntabwo abo bantu babishima. Ntabwo ibihe bajya babizirikana, Kamara. Mbona i Burayi ariho bakorera umuntu statue, bakagira ibyo bamwubakira, ariko mu Rwanda Biracyakugoranye. Mu Rwanda ntabwo bazirikana. Nawe urabizi, uzava aho ugenda ujye kuri indi radiyo cyangwa indi, urebe ko biba byarangiye. Ubwo rero icyaje kubaho, twarumvikanye, turumvikana, ndagenda uwo munsi mpava nsinye. Icyo nemeye, banyemereye ni uko nta mukinnyi n'umwe uzaza nabigizemo uruhare. Uruhare ni igihe uzabanza nkababwira umukinnyi nkeneye. Wenda bigapfira mu Bigapfira mu bwumvikane. Mu bimugendaho cyangwa Ariko se ibyo yifuza. nibinarangira bipfuye, nicyo uzongera ngashaka Undi. Undi. Ubwo rero byaje kugenda uko, abakinnyi mbanza kwifatira abakinnyi bagera muri cumi na bangahe na batatu nari nsanganywe, ndavuga reka ngumane. Ba bandi mwatsinanye ya mikino. Ba bandi ya mikino, nanabahembe. Kuko baragufashije burya. Baramfashije, nibo batumye nsinya indi contrat. Abakinnyi nibo baguha Baguhesha akazi, nibo baguhesha akazi. Ndabagumana, mbabazwa n'umwe wenyine wari ugiye. Abakinnyi babiri nababaye cyane bikomeye: uwa mbere yari Umari Aba wari ugiye hanze, uwa kabiri yari Gakwaya Leonard. Leonard. Yagiye muri polisi. Ni muri polisi. Ndavuga aba ni abakinnyi, abandi bari abakinnyi n'undi yari umuzamu wari ugiye hanze, uri hanze, uriya mupeti wavuye muri Etoile, Fisi. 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 Uri hanze. Fisi Habimana harya. Yeah. N'amakuru yera. Ari yamaze gutsinda test, yari amaze amezi 7 ari Kuko muri natwe ibyo test. Twa Samiri icyo yibajije, duheruka agenda ku mugani, haciyeho n'igihe kinini, abantu ntitwari twaramenye uko byagenze. Fisi yabonye agakontara keza, yabanje amezi 7 ya test, bazunguruka ibihugu byose. Bazunguruka ibihugu byose ari muri test, ariko ahembwa, atari test yo kuba uri aho gusa, ahembwa. Nyuma y'amezi 7 rero aherutse mu Rwanda, arampamagara, turabonana, ambwira ko byaciyemo, sinibuka iyo ariko. Turamukeneye. Yego. Turamukeneye. Hanyuma rero Harya niwe wari waranamuzanye umuvanye? Oya, namusanze. Wamusanze. Yego. Hanyuma biza kurangira mubuze, ariko mbona undi uri ku rwego, nanyumve nabi, rwo hejuru ye, witwa Dawuda. Yavuye muri Gasogi. Dawuda ni umugaridien pe. Iyo ndyamye ndota Umari ya bankarota Dawuda. Bavuga ati umwe arakindefandira, undi aragitsinda. Undi aragitsinda, n'abandi barimo aho hagati beza, ariko Babyishimo n'abandi bose. Bahirwa abandi, abadefanseri beza ba Eric, bandi bose, ba Didier, ba Rodrigue, abadefanseri bafite beza. Rero uwo mwaka ndasinya, nangira nabi. Aravuga ati ni bya bindi twavuze, kamarade n'uwo imikino mike. Nangira nabi, ya yindi navugaga shukurani, naratumijwe ku guhabwa match Oya se. Ngo ebyiri eshatu, ngo ninzitsindwa Ngenda byibuka. biraza kuba ibibazo. Inkuru zaravuzwe. Biraza kuba ibibazo. Ndababwira wenda, ndababwira ati nibyo, mumpaye match eshatu ndanabyemera, gusa turakuramo Al Hilal na El Merreikh, kuko nsinya amasezerano nta zari zirimo. Aho ni sawa ariko. Zije ubu n'inyongera izo mwo kuzimbarira mubare zino za shampiyona. Bo, turabyumvikana, match barazima, ariko nanjye nyine ndabasaba bya bindi Bekeni yavuze. Bekeni ari ngo mu Magaju, meya ngo yaramusuye, ngo ahageze baratahana, aramubwira ati reka nguhe lift. Batahanye, bageze kwa Bekeni, Bekeni asaba inyama kandi wenda atari zo yari yateguye, abwira umukozi ngo namuhe inyama, avuga ngo za nyama zirabonetse, undi ngo nazibuze, bamutwitse urushyi. Ariko Bekeni aza kugaragaza ko ariho yavuze ngo umuntu naguha ibishyimbo nakagusabe inyama. Inyama. Nanjye nabasabye ko abakinnyi bagira icyo babafasha kugira ngo nibura habeho kubamotiva kugira ngo batsinde, kuko burya iyo umuntu yaba agufitiye ukwezi, amezi, gutsinda biba bigoye. Bagize ibyo bakemura, nanjye amanota ndayabona. Harimo na za El Merreikh ahubwo. Yego. N'izo. Nagira kuri iyo El Merreikh, Rayon Sport, Polisi, AS Kigali, APR. Iyo ni shampiyona urimo ugarukaho, nayo turimo itararangira. Natangiye mbwira abantu imibare yawe, cyane cyane kuri aya makipe manini, reka nyite gutyo. Ariko ruvuyanga, mbere yuko ukomeza, hari umuntu ndi buze gusaba, simuvuga izina, ukaza kumunyishyuriza. Yigeze kuvuga ko hari match nakinnye na APR hano muri. Muri hano muri iwanya nayo nari niho numva ikiganiro ko mwaranamamagaye. Yego di. Aravuga ngo nitudatsinda, camarade, plus de deux buts, différence y'ibitego 2, araza kubyikomereza. Nategereje momo, ubu Bizimana naramwiboneye, mwakomeza. Araza mu kanya ndamuha ijambo agira icyo bisobanura. Ariko Samir, twibukiranyije imibare ya camarade muri shampiyona mu makipe, ntabwo ari yose Aya makipe yakiriye mu rugo yitwa kakomeye. Yakiriye Kiyovu ayitsinda ibitego 2-1. Niyo aheruka gutsinda amakipe akomeye. Yakira APR banganya 2-2. Yakira Polisi ayitsinda Ayitsinda. 1-0. Yakira Rayon Sports Arayitsinda. ayitsinda 2-1. Al Merreikh. Yakira Al Merreikh ayitsinda 1-0. Mu makipe makuru yamutsinze, Ni Mukura. Mukura yamusanze yimutsinda 1. Al Merreikh yaramwakiriye imutsinda 3-1. Al Hilal. I mean Al Hilal. Ni izo ngizo mu makipe nyine yanga yakomeye. Ubwo akijyanire Iyo amakipe atabonyeho amanota ni Al Hilal na Mukura. Ubwo akijyanire hamwe n'ibintu bya Kuko na AS Kigali yarayisuye banganya 0-0 hano kuri Kigali pe. Abijyanire hamwe na ni confidence akunda kugira, kuko ni umuntu ugaragara ko atajya yemera ko ikipe atoza ari ntoya. Cyane. Agakunda Niyo atangaje usanga akenshi abigeraho. Abigeraho. Hanyuma hari n'umuntu umuhaye amakuru ngo asinya muri Etoile nta mafaranga yasinyiye, avuga ati: "Muzamu amafaranga ntabazamuye." Icyizere nk'icyo Icyizere ngicyo nk'icyo Kamara, gikura hehe? Kiva Cyane he? cyane ku makipe, gukora ibintu nyine Kumva ko bisa naho ikipe yawe- byananiranye. Ikindi no ku makipe makuru. Nk'uko wabikubwiye, muri Etoile bagombaga kuma 1.5. Yari amezi 2. Ndababwira rero: "Murumva mufite ubwoba, mwe muzame miliyoni 5." Nawe bazamuye. Yego, ninayizamura ntimuzagire icyo mumpa. Nzatahira. Gusa mugiye kuncumbikira muri hoteli, nanjye ubwo nta kintu nzajya nanga nyine, ni muzajya mungaburira, munkorere byose. Yego, biza gukunda. Icyizere ni iki ngiki: buriya nta muntu uzakugirira icyizere utacyifitiye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, icyizere ngira, nzi kubana n'abakinnyi banjye. Abakinnyi banjye nanafata n'ayanjye nabitse makeya, mwaza nkayabaha, nkabamotiva. Ndabyibuka hari ahantu natanze prime, ubuyobozi buranyataka, bwari bunyishe. Oya. Natsinze AS Kigali ndi muri Etoile de l'Est, yari ku mwanya wa mbere. Hari wa mutoza, mu nyihanganire kuba ngiye kuvuga gutyo, wasinziriye. Mutebi. W'umuganda. Mike Mutebi. Yego, yaraje anganya na APR match ya mbere. Uyu munyamakuru ukora kuri B&B Jarike. Jarike aramubaza ngo ko ukurikije Etoile iri ku mwanya ubanziriza uwa nyuma, urabivugaho iki? Ngo uriya ngo icyo mbara ni ibitego, umubare w'ibitego. Ni ukwibaza ngo ni bingahe. Ngo ni bingahe. Ama interview mbere ndamubwira ati: "Ahubwo ni jye wa mbere ugiye kumwakira." Nanjye mbimubwira mbere. Abakinnyi nafashe amafaranga 20 000 kuri buri muntu, 400,000. Nyabashyiraho prime nabo. Aba staff ndababwira ati: "Mwe mwihanganye mwebwe." Mwe turi kumwe. Mwe turi kumwe. Nyabashyiriraho. Naje kubibazwa ngo kuki washyizeho ariya, wayakuye Kandi he? watsinze. Ngo wayakuye he, ngo ubwo hari ahandi wayakuye. Ibyo ni ikibazo. Ibyo ntabwo, yego, ariko biza kurangira nyitsinze 2-0. Icyo rero nshatse kuvuga, confidence cyangwa kubaza icyizere nigirira kuri izi match nkuru, ikintu cya mbere, match nkuru ni umuyobozi aba yayikaniye. Prime ntabwo iba ikiri za zindi. Byagiye ku mabuye. Mukina na Rayon Sports. Yego. Abafana. Nahabwaga prime yanjye yari 100,000, ariko nabonye imwe na Oya. imwe na N'abakinnyi ariko ngo yari yikubye. Abakinnyi bahabwaga udufaranga dukeya, bahawe magana arenga hafi ane. Ibyo rero ndiho nkubwira ngo kuri izo match abantu baba bakaniye bose, ari umukinnyi aba yakaniye, ari N'ubuyobozi buba n'ubuyobozi bwakaniye. Ikindi cya kabiri, njye mbwira abakinnyi banjye iyo tugiye gukina n'izi kipe nkuru: "Ntiwirirwe udegaje, isaha y'igitego iraza iragera barakigutsinda. Twikinire ahubwo umuntu yigurishe." Twikinire umuntu yigurishe. Menya ko niba uri umukinnyi, iyi Bari match kukureba, bari Yego. barakukureba, barimo kureba. Ikindi cya kabiri, gutsindwa na APR, gutsinda APR ni inkuru, ariko gutsindwa na APR Nta si nkuru inkuru. Irimo. Gutsindwa na Rayon ni inkuru, si inkuru. Ahubwo ahubwo ikintu kuyitsinda ni kirakomeye. inkuru. Nibyo ariko. Twebwe twikinire Nta pressure umupira. bashyira. Nta Igaragaze pressure, bakubone. twikinire. Naza nabicobuye umutere, arazana umujinya ubwa kabiri, aragukubita inkokora abone rouge. Twe twikinire, tubihorere, dukine two kubaha ballon. Uko uyidegaja niko ubabwira ngo ngwino unyatake. Rero nta pressure njya mbashyiraho kuri izi match nkuru, ahubwo izi ntoya mu nshinja ziza bose bakaniye ari twebwe ari bo, ku buryo biba bigoye. Ndavuga rero ni icyo ngicyo. Ikindi cya kabiri, biba byiza kubanza kumenya adversaire imbere akinate, muri match ukaba nibura wabasha kumenya uburyo waneutraliza ibyo akina, ari wowe cyangwa staff. Nkavuga rero ngo nta bintu bindi, ni uko match nkuru nanjye mba nkeneye. Nta muntu wakubwira ngo agiye kugura ngo watsinze Etincelles. Reka da. Etincelles uba uri kuyitsinda, ariko nijye muntu wa mbere watsinze Al Merreikh, nijye muntu wa mbere watsinze Polisi. Kabisa. Ibyo Urayihagarika. bintu rero abandi bose kwari ukunganya, icyo gihe noneho nawe uvuga ngo nibura hari icyo nkoze kuri izi kipe nkuru, ukemera ukaba wavuga ati ninshaka na miliyoni cyangwa 2 nzishyireho abakinnyi bamotive, ariko match itsinde. Nibura icyo gihe iyo uyitsinze, niyo watsindwa ebyiri, ntabwo ubuyobozi bugushyiraho pressure. Watsinze Rayon, watsinze APR, Polisi, nyuma ya match 3, 4 nibwo batangira gukanguka. Rero nkavuga ngo nicyo kintu. Urakoze cyane. Kabona bajya bavuga rero ngo ujya gukira ngo indwara arayirata, cyangwa ngo ujya gukira ikibyimba aragikanda. Aragikanda. Uvugwaho ibijyanye no gukoresha imbaraga zo hanze y'ikibuga. Mu yandi magambo, ndabyita uko byitwa, uvugwaho ibijyanye n'amarozi, sibyo? Nizere ko wabyumvishe. Biravuga za ndani bati kamarade ntashobora kujya mu kibuga, ntabwo amanuka Kizimbabwe. Na Marine yigeze aba kubirega. Afite umuti, aba afite umurozi hariya wicaye muri stade cyangwa wicaye ahantu avuga ati kirajyamo tu. Ibyo bintu bivuzweho uyu mwaka, si umwaka ushize, bimaze igihe. Mbere na mbere ujya ubyumva babivuga, aricyo nkubaza, cyangwa ni njyewe ubikubwiye gusa? Ntabyo numva. Ntabwo mu makuru yo mu bamotari, niko tuyita, ntabwo ujya ubyumva babikuvugaho? Na iyo ndangije imyitozo, ndagenda nkigira muri RBC, ngakoresha n'ayindi, nkahita nitahira kuruhuka iyo hatari match. Nirinze muri ibi bihe cyangwa mu myaka iri ishize, nirinze kujya mbumva kuko Bande? muca intege. Ndavuga abanyamakuru baca abantu intege, ku buryo rero ibyo bintu numva gakeya. Rimwe na rimwe radiyo nzi ko ari radiyo ziri professional mwamwe, ahubwo nunguwe kumva ubimbaza, kuko numvaga iki kibazo atari ikibazo cyo kuri Radiyo Rwanda, cyakabaye kibazwa na za zindi. Uburozi niba uburozi bubaho, ndacyarimo mu cy'amahoro, uzabimbaze ntwaye igikombe. Noneho wowe wemera ko bubaho? Nimba bubaho, nicyo ntabwo mbwemera. Nimba bubaho, ubwo nkaba mbukoresha, ndacyari mu cy'amahoro. Haracyarimo APR, haracyarimo Rayon, haracyarimo Polisi. Reka mvuge izo z'ibihangange, nzaza nziroge cyangwa abo bantu ngitware. Reka nyuma y'icyo gikombe ngitwaye, tugiye gusohoka, uzaza umbaza ati koko za mbaraga menya zibaho. Ariko se niba nagitwaye, ubwo izo mbaraga zibaho? Ahubwo ni ibintu abantu babona umuntu ibyo akora, bakibaza niba ari we ubikora. Nkuko nko kuba watanze prime ukamotiva abakinnyi bawe. Nigeze kuvuga ngo cyane cyane Abanyarwanda, nigeze kuvuga, reka nguhe urugero, nigeze kuvuga ziriya match 6, iyo haba ari umuzungu uzikoze, Polisi direct yari ishaka umutoza. Yari buhite imutwara. Niwe wa mbere wagombaga gusinya, nta wundi. Ariko ntabwo bambona ko nabishobora. N'ikipe wari urimo yarwaye amasezerano bigoranye. Yego, ntabwo bambona ko nabishobora. Icyo rero mvuga, abantu iyo babonye ko ibintu bigoye babishakira indi nyito. Ngavuga ngo tujye dushima. Bo, sinje kwishima ku buhanga, ariko tujye twishima ibikorwa umuntu akoze, tureke kubishyira mu rundi ruhande rw'izindi mbaraga. Ari izindi mbaraga, hari ekipe z'aba bagabo, z'abariya bakomeye bafite amafaranga, nibo bakabaye batsinda buri match, ariko amanota yarabuze. Amanota barayabona nubwo bari mu za mbere 3, ayo manota y'izo kipe yarabuze, izo nkuru. None se ubwo kuko Bugesera niyo ifite amafaranga ahambaye yo kuba, nigeze kubona dira ahembwa 22, nareba ikipe ndimwo twese yaduhemba twese, abakinnyi na staff n'ubuyobozi nabwo abushyizemo yabuhemba, nkavuga rero natwe se kandi ubu mpamagawe muri iyo kipe ngiye ntibandengereze enye, kandi wenda nkabikora. Kandi résultat ushobora kuba résultat watanga nk'izindi. Natanga izirenze izuba. Nicyo rero mvuga ngo mwebwe iyo mubonye Umunyarwanda ukoze ibintu, ntabwo mumubona mu buhanga, mumubona mu zindi mu mbaraga. Mbaraga z'umwijima. Yego, mumubona mu bindi bintu. Uyu muntu koko ibi bintu yabikora, ibintu yabikora. None izo mbaraga kuki zidatsinda Muhanga? Muhanga si yangaritse i Bugesera? Kuki izo mbaraga zitatsinda Muhanga? Imbaraga ziza ku nkuru. Nkavuga rero ngo ibyo ni ibyo abantu bavuga. Muri makeya, nubwo wababajwe nuko nakikubajije, wemera yuko utajya muri ibyo bintu nka Camarade, nk'umutoza, kuva watangira gukina no gutoza, ibyo bintu ntabwo ubyizereramo, nta n'ubwo wigeze ubijyamo? Habe na rimwe. Wemera se ko mu mupira wacu hari ababikoresha? Cyangwa bibamo? Cyangwa bibamo? Nabyemera hari uwo nabihaye cyangwa uwambwiye ko Oya, kubyumva yabikoresheje. gusa. Kubyumva, nagiye mbyumva ngo Kongo ngo yigeze kujyana ngo abantu ngo buzuye Abarozi 60 na bangahe mu ndege. Yego, baragenda mu gikombe mu cy'isi. gikombe cy'isi, birangira ntacyo bagize. Hari ibindi njya mbona, nkabona kuri match, nkabona hari ikipe imwe navuze izina, nkabona byabayeho mu myaka ishize ya vuba, itari kera, ukabona kwinjira mu kibuga bamwe basiganye kwinjira mu kibuga. Cyane. Erega Erega, banze vestiaire. Nubwo dushaka Ibyo kubivugaho cyane. bikavugwa ko ibyo bintu ariyo mpamvu. None se njyewe none ngiye kamuha urugero, ibyabereye i Huye ntiwabibonye? Kuri ba bakinnyi. Ni Kamara harya wa Rayon Sport. Kamara na Mazimaka. Na Mazimaka. Ubwo si urugero se? Oya, nawe twari dufite azamu ntiyabyerekana? Nk'umutoza umaze igihe kinini atoza, nta hantu namwe ntabwo habura nk'ahantu yaba yaratoje Warahuye n'ibyo bintu. Ikipe ikanga nka vestiaire, ikipe ikanga nka vestiaire, cyangwa se ukabona ikipe ntishaka guca mu muryango, iri gusimbuka. Ibyo ntabwo yaba atarabibonye. Oh, ibyo narabibonye kuri iyo match ya Mukura, ariko naketse ko ari mind game nk'iyo wenda nanjye nshobora kuba narakoresheje uruhande rumwe, hari nk'amagambo navuze. Nkavuga rero ishobora kuba ari mind game, atari uburozi, kuko na laboratoire iraza ngo twemeze ko byari uburozi. Nkavuga rero ngo biravugwa, ariko ntawe urakonfirima. Urakoze cyane, urakoze cyane. Rero abantu na Camarade akaba.